Ubu nyine famiye yose izi ko twabyariye umugabo umwe. Mukuru wanjye yabyaye ku wa gatandatu, njye mbyara ku wa mbere. Oya. Ni umunsi umwe ucamo wonyine. Oya. Mu by'ukuri yabatereye indi gihe kimwe. Uwo mugabo rero mufata nk'inyamaswa. Ni mukuru wanjye akaba na mukeba wanjye nyine nanjye nkaba muri umuntu we nkaba na mukeba we. Ariko ku rundi ruhande yari sekibi. Ni umugomura muhungu. Afata abavandimwe ku telefone. Areba mama nimero aramuhamagara. Uwa ngo papa. Undi arikanga. Umwana unyise papa ra. Arambwira bite shayira ko. Ati ni byiza. Tese ndaguye ko ndi papa wawe. Ngo nturi papa wanjye se. Ati ni mama wabikubwiye se. Ngo yango ndabizi kuri papa wanjye. Ni ikihe kintu wabwira umwana w'umukobwa uri mu kazi ko mu rugo? Reka bari batubwira. Kuko niko nawe n'uyu munsi niko ukirimo banagutera inda niko wari urimo. Abakobwa benshi cyane bavuye mu cyaro baza mu mujyi bamara kuzana i Kigali bamaze kugera mu kazi bagahita batwita. Ni iki kintu bakagombye kumenya cyangwa bakagombye kuva iwabo bazi? Gira ikintu tubwira. Ibihe byiza cyane kuri mwese mudukurikiye, mwese mukurikira Host TV Show ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi. Njyewe nitwa Rose Nishimwe, turi kumwe n'umuntu tugiye kuganira. Reka nawe tumuhe ikaze. Ngo uhe ikaze. Murakoze. Amakuru. Meza. Urakomeye. Yego. Kwa kuka ntako ndagira. Aya karimo. Karimo, turaza kuza kukishakamo kamwe. Umuntu tugiye kuganira rero ni indi. Twagira neza Ariane. Tumufiye Mary. Mfite umwana w'umuhungu. Iwacu ku ivuko ni Igitarama mu karere ka Muhanga mu murenge wa Mushishiro. Ariko ubu ndi kuba i Kigali Kibagabaga. Ibindi turi buze kuza kugenda tubimenya buhoro buhoro kuko turi buze kuza kwinjira mu kiganiro. Tuguhaye ikaze cyane Elia. Hanyuma rero tugiye kugana ku nkuru y'ubuzima bwawe. Ariko ndifuza ko turi butangirire hasi. Waratubwiye ko wavukiye i Muhanga, ariko wavukiye mu muryango w'abana bangahe? Nimba hari abandi muvukana bariho? Dufite ababyeyi? Nimba ntabo? Kugira ngo mbese tuze kuza kubana tuziranye, kugira ngo tuze kuza kugera kuri urwo rugendo rw'ukuntu waje kuza kuba umufiyemere, uko byagenze, mbese duhere aho hasi. Murakoze. Mvuka mu muryango w'abana umunani, abakobwa bane n'abahungu bane. Ariko hariho batanu, abahungu batatu barapfuye, hasigaye umuhungu umwe, abakobwa twese turiho. Ariko ubwo abana batanu bafite papa wabo, natwe batatu tukagira papa wacu. Abo bakuru papa wabo yarapfuye, twebwe iwacu barafunze. Abandi. Ubwo washe kujya mu ishuri? Yego. Nize primaire yonyine. Nawe sinayirangije. Kubera? Nagarutse mu wa gatanu nizemo ibihembwe bibiri. Ishuri narivuyemo ku mpamvu ebyiri. Ubukene. No kunyuzurwa no guserereswa n'abandi bana kandi banyeshuri. Urumva naratangiye nk'abandi bana ndiga ngera mu wa kane mu ishuri nta kibazo nari mfite, narageragezaga kuko nayo nta n'ubwo nigeze nsibira. Ngera mu wa kane urabona ibyo abana bari gukura baba bafite utuntu twinshi bagenda bavumbura n'iki. Hari imitire twajyaga duca ngo dushyira ku mabere ngo azakure. Tubiganira n'undi mwana twiganaga, arambwira ngo iyo miti ngiye ntabwo nyizi, uzanzanire. Ndabica ndabihonda ndabyanika mbishyira mu gashashi nshyira mu makayi ngo mushyire. Ariko ku wa mbere nta n'ubwo nabyibagirwa. Ndabitwara mu gihe turi ku ishuri tugiye kwiga.
nkuye mu makayi mu ruhago ya miti vamirwa hasi hehehe abanyeshuri ati dore biriya bintu ati nibirozi ishuri ryose n'andi mashuri arasohoka tafite uburozi afite uburozi Yesu we ubwo mu gihe ngiye kubisobanurira mwarimu nari mfite icupa ry'amazi abandi bana bashyiramo ingwa baravuga ngo dore ngo afite n'amazi arimo ibinini mva biba birebera ariko bashyiramo ingwa ingwa ijya mu mazi urabona ingwa igiye mu mazi n'ubundi mera nk'iki ni igito cyorohera nyine kikashwanyuka baravuga ati dore n'amazi yarimo ibinini ubwo njye nagiye gusobanurira mwarimu bya byatsi ndimo ndamubwira ibintu biterekeranye nabuze aho mbihera nyine ndumva byanteye n'isoni kumubwira iyo miti ikimara n'iki ndi no kurira abanshungereye bashyiramo ingwa ubwo umuntu asomeje ku mazi ati ubu yanduze bifata mu mihogo aba ati ndapfuye n'iki mana we ubwo mwarimu arambwira ati genda ubijugunye muri tuwarete ndabijugunye ariko abana unyuzeho wese dore umuruzi dore iki hari umwarimu watwigishaga mu wa kane navuga ko ntabwo ari umwana mwiza muri iyo minsi ibyo bibaye yarahagaze mu muryango yaduhaye umukoro mwaka uruhushya ko nshaka kujya kuri tuwarete ararunyima dore umwaka kabiri gatatu ngira kane yemeye nageze no kuri karindwi bigeze hamwe ngo genda reka kunsa kureza icara aho ngaho urajyaho igihe cyo gusohoka n'ikigera kandi mvuga nshaka kwihagarika cyane nkareba idirishya nkabona yose narisimbuka nari na munini kandi iyo mba ndi muto mba narakandagiye ku ntebe nkasimbuka nkagenda mbona sinarisimbuka ndinyarira mu ishuri niga mu wa kane naravuye mu wa mbere ngira mu wa kane narinyarira noneho na bya bindi bya mbere by'amarozi noneho bakubiteyeho no kwinyarira Yesu we mwarimu aramfata arambwira ati genda uhere hariya hepfo mu wa kabiri kuko ishuri ryo mu wa mbere ryo ryari riri hepfo gato y'aho twigaga hari harimo intera arambwira ati genda uhere hariya mu wa kabiri ugende buri muryango ubabwira ko winyariye umunuke ruguru iriya muri sizeni ndagenda ndabikora nonese nari gukora iki nkabikora abavuze cya kirozi kinyariye ibiki nyagasani ku ishuri ntabwo njya makumbura ndabikora nsubira mu ishuri amasaha yo gukina aragera urumva hari bimwe bya mbere hari uko ninyariye nta n'umwe unegeraga naragiye njya hirya kuri toilette hari mu ishyamba bariho nicara inzogera ivuze nsubira mu ishuri isaha zo gutaha ziragera nditahira ariko numva ishuri natangiye kuryanga numva hasi ishuri urumva no mu rugo n'umuri n'ubuzima ntibwari bumeze neza mu cyaro mu gihe cyacu twigagamo mu wa kane niho bigaga kabiri n'umuntu yatangiraga kwiga kabiri hari igihe najyaga kurya nkasanga nta biryo bihari nkasubira ku ishuri ntariye cyangwa se nirirwa nanajyayo cyangwa se wenda haba hari ibyabonetse mu ijoro mama akampfunyikira mu kadobo hari utudobo twajyaga dupfunyikamo wenda rero ndavuga ubundi ubu buzima byose ko bigoye undi kwiga uwazabireka ubwo intumbero zose nari mfite zitangira kumvamo ntangira kumva ko amahirwe yanjye atari mu kwiga kubera icyo kintu cyo kunsereza banzomera nta mwana dukinana biba biteye ubwoba kubona abandi bana basohotse bamwe bakina katenesi abandi bakina umupira wowe nta n'uwagukoraho ngo dukinane abandi barimo bahamagara yewe runaka ngo uyu ni umwe ikipe yacu wowe uri aho ureba gutya ntabwo byoroshye wajya ndi kubyumva ndiga mu wa kane ndarangiza icyo gihe ndumva yari mu gihembwe cya kabiri twiga n'icya gatatu njya mu wa gatanu ariko bya bintu bikiri aho kuko urumva n'undi abana bari bahari niho bari bagihari si igihe abo mu wa gatandatu bake baba bagiye bikiri aho banserereza ubuzima mbona bumeze nabi niga igihembwe cya mbere mu wa gatanu niga n'icya kabiri turi muri vakansi rero y'icya kabiri hari umwana twareranywe aho ngaho twabyirukanye yari yaragiye i Kigali ariko mbona aragarutse
yambaye neza afite varize yambaye urukweto rwiza haragezweho imyenda yitwaga 05 y'amakoboyi ehaza yambaye neza yogosheje nabati tunange ndagiye sebanya ko ubwo ndi kujya ari uhabi cyane bati nange ndagiye hari undi mukobwa wari nawe w'iyo ngiyo iwacu wabaga inaha muri Kigali araza ndamubwira se wazanshakiye akazi bihuza n'uko wari uwamubwiye ngo amuzanire umukozi yego bwaracyeye arantorokana turagenda wagiye mu rugo batabizi mama ntabwo yari abizi nigiye mu rugo cya nyuma ntacyo nize nayarirangirije aho ngaho mpita nizira i Kigali nkorera ngahe se bitanu ubwo wari ufite imyaka ingahe nari mfite imyaka 13 nibwo watangiye ku kazi 13 rwose ntangira akazi ndakora nabaga hariya Kimironko n'ubundi ndakora numva nyine ntacyo bimbwiye numva nshaka gukora nkagira amafaranga nanjye nkajya ngura n'imyenda myiza nkambara cyabaje se ya 05 nigeze nanayambara ntabwo nigeze nyambara kuko urumva narakoze wa mukobwa wanzanye agira igihagaruka kubasura dufaranga nari mfite ndatumva ngo adushyire mama kuko njye mama ndamukunda cyane si wangu namye mukunda n'ubu ndamukunda cyane navugaga ubuse babayeho bate ubundi kera nyiri umwana nta n'ahantu najyaga ngo ndare abantu asanga mu gisimba cyamubeye fata twa dufaranga nari mfite ndatumva ngo dushyire mama nari nasize mukuru wanjye atwita ari mu rugo uko biri kose babayeho nabi ndayamuhanga yamushyire ntabwo yigeze ayamuha yarayariye cyakora nari namuhaye udukweto ngo ashyire musaza wanjye unkurikira n'undi mwana mukuru wanjye abaga mu rugo udukweto twaratubahaye urumva naguze amabombo yo ku gati ngura n'udukweto tw'utubodaboda muha n'amafaranga ntabwo yari menshi yari 300 ariko ukurikije amafaranga nakoreraga yari menshi niyo yamuhari kugira icyo amufasha bitewe n'ibihe yambwiye yari arimo arayaga nabomba arasiga abashyira udukweto twanga no kubakwira kubona tuguze maze n'iminsi ntababona utazi uko bangana ngoma aho ngaho nyine ndagumya ndakora igihe kiza kugera njya kubasura mama ndambwire se runaka nanze kuvuga amazina ye ibintu namutumye yarabibahaye ati inkweto z'abana yarazize ntabwo se nta mafaranga yabahaye atereka ariko nta bombo yazaniye abana ati wapi mukuru wanjye w'umujinya yaramwishe ajyayo baratongana avuga n'ubundi byarangiye neza ko atari buyanyishyure nyigarukira i Kigali ndakora nza kuvaho Kimironko njya gukorera mu izindiro ndagumye ndakora nkajya nyuzamo nkasura no mu rugo ibintu mvuga ko byari bitangiye kumera neza n'i Kigali ntangiye kuhamenyera nza kujya Kimironko mu isoko nkakubitanira na mukuru wanjye wo kwa mama wacu turahoberana ntabwo twaherukanaga urumva twe dutuye muri Muhanga aho batuye Ngororero ntabwo twakundaga kubonana tubabona bite ni byiza ese uyu waje i Kigali ati naraje nawe waraje nanjye naraje arambwira ati njye mba hano hirya y'isoko gato muri metero nkeya ndabwira ngiye mba mu izindiro amanimero nanjye nawe mfite agatelefone mfite yakarashiranye wabaga y'ibara ry'umuhondo ndaziza numvaga ndumva najyaga ngenda no gucuranga sonore amanimero ndataha nyine nawe aragenda tukajya tuvugana arambwira se wazansuye kuko njye hano nabaga umukecuru wabo ntabwo yakundaga kuza n'abantu mu rugo ndamubwira nzaza umunsi umwe umukecuru ndamubwira neza kurangiza akazi ndajya gusura mukuru wanjye yari akemura umwe ngo tugende nta kibazo nkora akazi ndagenda ndamusura nsanga aba ahantu heza mu basirimu nsanga hari umuhungu uhaba uwo aho nimba hari kwa se wabo nimba ari kwa mukuru we
ntago nabisobanukiwe neza nsanga arahaba nsanga niwe bari kumwe turaganira dutera sitori mugoroba uragera ndataha mukuru wanjye akajya amamagara akambaza umeze ute Kigali uyibona ute nkabwira ndaho rimwe na rimwe agatera wa muhungu babana amayinite akamamagara umuhungu numero arayibona nawe akajya amamagara nakajya kwamagara ku ruhande akamamagara akambwira shaho umeze ute shaho uri keza Chawa wazantuye wazambereye umusherezi tuntu nkutwe cye urumva nari umwana warufite imyaka ingacyo gihe nari 18 yari taruzura 18 yari taruzura yari taruzura neza kuko ngiye nuzuza umwaka ku itariki 10 zo kwa 10 yego kandi urumva hari muri 2013 Okay, buke mu gitondo arahamagara ambwira se Jose ko ntawe uhari waje ukansura. Ubwo ari kuvuga mukuru wawe. Ubwo se wari maze igihe kingana kimuganira n'uwo muhungu. Cya menya na namezi natatu yaraciyemo. Mwari mwaremeranyijwe urukundo se? Wari waremeranyijwe umusheri. Ubwo se ibintu nari ndimo nari mbizi. Nkubeshe nabwira ngo nari mbizi. Nkubwiye ngo yaranagiye ngo ndababara by'urukundo reka. Cyamba icyantesho ko nuko wenda natwaye inda. Okay. Nkagira ariko nta by'urukundo numvaga ndimo. Ati ntawe hari ngo nitsure. Ntabwo yese yagiye ngo yagiye Nyamirambo. Kigira ngo yagiye Nyamirambo. Ndagenda. Bandateze nabaga mwizindira. Mboneza imodoka yari ijana. Ndakimiro. Ndagenda ndamusura. Twicara hanze bari bafite intebe hanze. Hari n'amameza. Angurira Fanta ya Fiesta. Arayinzanira aho hanze nsomaho nyine bimwe by'umukobwa bayigagagura n'iki nsomaho gakentere karamwira ati hanze nyine hari amanegisi nyine nayo bararagamo arambwira ati ngwino twicarire hano ku buriri ndagenda nayo afantanye isiga hahandi nta nubwo nayijyanye ngo nyimaremo ndagenda nyine amatipe yatangira kunkoraho ambwira sha naragukunze noneho kumva umwana wo mu gisema ariko mbwira ngo yarankunze we uwo mutipe ntabwo yari umukozi wabo oya yari umwa yari ni bene wabo ni kwa se wabo mbwira naragukunze uri keza uritonda mbwira ya magambo nyine asize umunyu umuhungu yafite icyo agushakaho umva ko rero bwabaga sinabaze ngo nanamuguye sinigeze mugura navuye aho tujyamanye ariko ibyo arimo byose ari guhamagara wa mukuru wanjye ugeze he undatindikuza ugeze he ndikuza amaze gukora ibyo akora abaramuhamagaye arambwira se mwana ugeze he ati ngeze hano munsi y'urugo urabona uturuka Kimironko ugi Remera hari abantu bakorera amagare urenze hari ahahoze sitasiyo ya polisi araganda akazamuka niho bazamukaga arambwira ati ngeze hano hepfo ndi gutambika ngiye kuzamuka yego ubwo ngiye gusohokera kuri gate ntago byari bigishobotse kuko nari naje mukuru wanjye atabizi ntago ari wabimubwiye yego nibyo twari tumaze gukora yego ko mana ntago ari gutinyuka kubivuga reka nta nubwo nari kumwereka ubwo muhungu hagati mu gipangu cyabo n'icy'abaturanyi hari harimo akaryango gatoya arambwira ati rero ntago ducari imbere Shuzari maraza ageze ari hepfo twe tugiye kunyura mu hano naya fanta yari iteretse na yisiza ahita nyuzamo aho hagati ansohorera kuri gate y'abandi baturanyi mpinguka neza hamwe hahuze centre de sante igipangu cya mbere nicyo nasohokeyemo mpita mpinguka ndataha kumbe mpavuye ntwaye inda njye ntabyo nari nzi ibyo gutwita ngo byo kubara reka nungore ndataha ndagenda nkura akazi nk'ibisanzwe mukuru wanjye tukajya tuvugana biraho ukwezi kwa mbere kurashira ariko nkaba naragiraga ikintu cyo kwirenza ukwezi yego nkamara ukwezi kugashira nkabona imihango mukundi ndetse nabyitaho amezi abiri arashira mbona naje ndavuga se noneho ngiye kujya nirenza atatu ariko ahantu nabaga icyacu akayambwira ati kandi uratwite humba n'umeze nk'umuntu utwite
ariko nashyira igitunguru mu mavuta kikanukira ariko simbyiteho nyine ntabwo nabitekerezaga ibintu byo gutwita amezi abiri arashira kwa gatatu kurarangira nanjye ntangira kugira ubwoba bagumye kuyangurira atwita atwite biri kusatira kugera muri ane cyecu yambwiye ati kandi uratwite ntabwo ariko ntago ntwite ariko ntubona n'ukuntu usigaye usa ntabwo ntago ntwite tujya kuryama ubwo yabimbwiye nimugoroba gitondo niwe waje kumbyutsa araza arankangura bite ni byiza tiryama ugaramye nkwereke n'abakecuru baba ari abahanga ndaryama arakandakanda ku nda nk'iminota nk'ibiri cyangwa itanageze sinzi ukuntu ngo inzu igahita yiterera hano hasi ahita ambwira ngo we ngo uratwite ubeshya nde ariko sinabyizera ntese nihagurukira nigira mu kazi cyakora nkora vuba ndangije mpita ntaga imodoka nza kuri Omega Kimironko kwa muganga yego ntanga ikizamini barambwira turatwite mana yanjye babandi bose babivugaga ntabwo najyaga mbitaho reka reka numvaga nyine numvaga babeshya cyangwa umukobwa wari kumuvuga ngo uratwite wabizi ukuntu ahita yirakaza cyangwa akanatuka navuga reka bari ahubwo ni mu ntera umwakune biki nagiye kuri Omega turatwite sikariye zaho menya ari nk'icumi hari sinzi nimba uhazi ntako mpazi ni sikariye ngufiya ntago ari harehare namanutse nk'iminota 30 turutse ruguru nkajya ntera intambwe nkahagarara nkasubira inyuma nkafata kuri bariko nkumva nasubira kubaza muganga ngo ibintu mbwiye urabizi neza kandi nyamara sinibuke bimwe nakoze simbitekereze ariko nyine nza kuhamanuka ndagenda njya mu kazi cyecuru kuko yari abimbwiye ngo ujye kwa muganga arambwira se wasanze bimeze bite kumva ntacyo nari kumubeshya kuko we n'ubundi yari yabibonye kera ndamubwira ati ndatwite ngo hehe ngo ugire rero ngo ushake ukuntu uzataha nahamaze andi mezi abiri nagiraga ibitotsi numvaga ntabyuka arambwira ati rero akazi kamaze no kukunanira taha ejo utazanabyarira hano da inda z'abakobwa mwaba mwarazihishe wasanga ari na nkuru ntekereza noneho ukuntu ngiye kujya mu rugo ndavuga ntabwo nzajyayo nibyo navuze navuze tuko biri kose mu rugo ntabwo nzajyayo ariko ubwo wa muhungu twaje guhura uwaguteye inda iri mu mezi ane itaragira atanu arandeba ati ese ko mbona wahindutse ubwo nari namuhamagaye ndamubwira nshaka ko duhura ubwo wari utarabimubwira nimubwiraga nanjye ubwanjye ntarabimenya ndabwira nshaka ko duhura ndagukumbuye se ko wanyanze kumbe mukuru wanjye we yari amaze kumubwira ko atwite mukuru wanjye menya nagiye mbicamo kabiri yanteretaga gutyo na mukuru wanjye amutereta birirwa nambwira uri mwiza iki nanjye agaca yiga akabimbwira ubwo twavuye uwo munsi wa mbere mvayo nyuma nasubiraga iyo bari kumwe nk'abasura bisanzwe ubundi we yashaka ko duhura hari ahantu yajyaga njyana mu bibare nimba ari kwa bene wabo nimba ari ku mushuti we mwe by'abahungu bafite nk'umushuti akamuteza inzu sinzi niwe yanjyanaga ndumva mu bibare twagiyeho kabiri ubwo mukuru wanjye nawe aramutereta bararyamana babana aho mu gipangu noneho urumva abantu babana urumva njye nimba yarageragezaga akampamagara nkaza ibaze uwo bari kumwe uwo bari kumwe noneho umunsi ku munsi umubwire mva yamuteye inda nanjye antera inda ubwo mu kumuhamagara ngo mbimubwire mukuru wanjye we yarasamye ahita abimubwira ati burya wanteye inda aranabyakira no mu bintu njyewe asa nkaho ngo yanyongeye ngo nuko nahise mbimubwira kandi nanjye ntabyo nari nzi nabimenye nyuma ariko n'uwabimubwiye se we yamumariye iki ni kwa namatakira ngo yenyine abagira ngo abone uko anyikize tuba turahuye arambwira ati ese twumva n'umeze gutyo
ahubwo nyine meze gutya si wowe se nuko navuze nabwira si wowe se ngewe se aho atunda twite ndahubwo no ku kazi barimo kunyirukana mba nahandi kwaga tujya mu bibazo se twagiyeyo twatandukaniye aho ngaho twahuriye mu nzira ajya muhamagara kanga yahise kubwira ngo iki suko umaze kubimubwira baze kumubwira ko twite nanditse ne yambwiye yarandebye nyine gusa ngiye uko namurebye yahise bankutaye umutwe urumva yarafite bya mukuru wanjye igerekaho n'ibyanjye nishyize mu mwanya we yahise bankumusaza ariko ku rundi ruhande yari sekibi n'umugomera muhungu umugome mubi afite abavandimwe we yadukinye nk'agapira noneho iyo tumuhamagara nyine urumva iyo umuntu mwabyanye umubwira se umwana bite na bite n'iki ibintu wadukoze turi abavandimwe n'iki aba aravuze ngo kuki se ngo mwemeye kuba inda ya muri abavandimwe numva birambabaje ndavuga se yego ntago twifashe nk'abakobwa b'abanyarwandakazi ariko se nk'ayo wari ubizi ko turi abavandimwe ukatuzengurukamo kandi twe tutabizi wowe uri iki numva birambabaje nyine ndamwihorera muri icyo gihe yahise agenda ntabwo nongeye kujya muhamagara ngo anyitabe telefone yawe yasanga kuyitaba ntabwo yanyitabaga ahubwo nahamagaye mukuru wa ubwo nari narabimubwira nanjye ibye nabizi ahubwo nyuma nibwo nabikure mbona ko umuhungu byahise bimucanga nahise namuhamagara mukuru wanjye ngo mubwire ibyambayeho anega amatwi arambwira ese bite muko turasebye turayanditse arambwira ati reba shahura muhungu iwanyu ibintu yankoze ngo ntumbwire ngo inde ndamubwira aturavugisha ukuri ndamubwira ati ni ukuri kw'imana atuzi ko nanjye ari wanenda yesu we ntakubeshye naritsendarira ndavuga ati noneho mwana ibi ni ibiki nanjye ndamubwira ngo ntituzabivuge ndavuga ati ibintu bikaguma hagati yacu ntituzabivuge abana na ba mama wabo rero nyuma aza kubibwira mama we mama we abibwira mama ubu nyine famiye yose izi ko twabyariye umugabo ariko abantu bose barabimenye cyane bose nta cyo nyine umuntu arituriza nuse wakora iki ibyo bibaho ahubwo ikibazo ni uko uwo mugabo nawe yatubereye igisambo mva njye guhera ubwo ngubwo mva n'ubu umwana agiye kugira imyaka icumi azazuza mu kwa gatandatu umwana agiye kugira imyaka icumi nabyaye 2014 mu kwa gatandatu yego urumva agiye kugira icumi nta n'irobo ye y'isukari irobo y'isukari nzi nta n'agasogisi nta kintu umwana se waramuzi ahubwo azi umwana we twiriye duhurira Kimironko rimwe muhetse ariko ntigeze anamureba umwana ntazi se na se ubwe ntago azi umwana ese we mbaramubonye ari uruhinja akaba agiye kugira imyaka icumi urumva we amuzi ni umukobwa cyangwa ni umuhungu twese twabyaye abahungu ubwo mukuru wanjye yabyaye ku wa gatandatu ngiye mbyara ku wa mbere ni umunsi umwe ucamo wonyine oya mu by'ukuri yabatereye inda igihe kimwe urumva ni igihe kimwe yesu umunsi umwe wonyine niwo ucamo ubwo ku kazi naje kuhava rero nubwo nari ntangiye urugamba ahubwo kazi narahabwiye ndavuga ntabwo nzajya mu rugo mama nta kintu iba yifitiye mukuru wanjye yarabyaye arahari nanjye ntabwo njyayo ndavuga ntabwo njyayo pe umunsi wa mbere navuye ku kazi narahaye hanze ku gasozi nagiye nyine ndara nkatakata za Kimironko umugoroba ugeze ndamanuka Kibagabaga hari ahantu bita mu myembe nagenda ngera muri karitsiye nyine iciriritse ihari
ndakatakata hari hari utwari turara tudunda n'ibikinda reba numva none bitotsi biranyije yantu muri dushe tarara buratse mu gitondo kare ndabyuka ngo atagira umuntu nsangamo buratse tundiranirwa ngenda dananirwa na yanda numva nshaka kwiryamira mpura n'umumama umuntu nawe wikundiraga inzoga ariko uko biri yaramfashije Imana umuhumugisha arambwire se bite wa mwana we nari umwana nuko yagiye umuntu ahora nibaza ugahita bimusajisha nari umwana wo maso bigaragara arambwira bite ndamuganiriza nyine byose ndabimbwira nabwo ubu simfite ahantu njya kandi no mu rugo ndumva ntajyayo ati nanjye ati po ungana Claudine wanjye na Belize ngwino yari afite abantu babiri b'abakobwa ndagenda njya mu rugo ndaryama we ndasinzira nari nani urumva kwirirwa ugenda ninda waraye ugenda ndasinzira ndakubyuka turateka nyine yambwira uko abayeho n'iki ariko akaba afite umugabo wamuzonze koko wamuzonze nawe w'umusinzi uyu munsi ugenda ejo akagaruka gutyo haciyeho nk'amezi abiri araza ndangira ari maze no kuba nkuru umugabo we araza ngenje mu rugo rwanjye nje mu bana arasaye narambwira ati rero ntago hano twahaba twese uyu mugabo ni n'umusaza atazana gukandagira ku nda akaguteza ibibazo mfata umwanzuro wo kugenda hari umukobwa twari twarahuriye muri iyo karitsiye ariko nawe nta kintu afite umva ari agakapu k'imyenda agendana tujya inama y'ukuntu twakodesha inzu tukayibamo tuza dukodesha inzu ibihumbi 12 umva nta kiyiko nta safuriya nta buriri nta shuka usibye imyenda dufite yonyine ubu mwenda wiyambuye niwe waramburaga hasi ukaryamaho nari mfite agasume nawe yari afite igitenge yogeramo ubundi tukiyorosa turahabaye wa mukuru wanjye nawe hahandi yarahavuye ariko mu kuhava rotipe yamukodeshereje inzu amezi abiri muguriramo na matera n'udusafuriya duke urumva na mukuru wanjye nari afite udufaranga nawe adukoraho agenda muti Nyamirambo none se umuhungu yari afite akazi basi yari amaze kwiga yarangije secondaire nta kazi yari afite ahubwo yari gupanga kujya kwiga kaminuza amushyiraho akuri umwana wo mu babosi afite na bene wabo b'abakire ntabwo wenda yabagabuza amafaranga make kamamagara akanguye simereka nkambwira ndaba njya kurangura imyenda ku gisozi ngo njye ndeba ko nabonaho na bibiri nirirwa ntembera nagira amahirwe ndabakagura umwe haza nkaryama nimba ari igihumbi ntakiga ejo nkongera hakaba n'igihe ngiye nkabura n'umukiriya inyungu n'igishoro bikazashirira rimwe simenye ngo nafasha usibye wenda kugenda utereteranya ati wa wundi nawugurishije gutya n'undi gutya ariko bikarangira n'undi nta mafaranga mfite arahamamagara ngo arase shaka wowe bite ko njye noneho binshanze ngiye gutaha ambwira ati mba hafi ya Kimironko ariko nanjye nta kuntu meze pe ati n'ahantu tuba turara hasi yego ati ngiye mfite matera mwancumbikiye nkazana matera mbikoreje wa mukobwa tubana ati ibyo nibyo ati nazi twagiye kumufata i Nyamirambo tugenda dukodesha tagisi vatiri tugeza Kimironko twayihaye 5 uramuzana na ya matera n'udukoresho dushyira mu nzu no mu nzu hasa neza ariko haciyemo igihe gitoya nk'icyumweru hari cya kitanuzuye wa mukobwa twabana agatangira kwinuba mukuru wanjye sinzi hari menya hari amaraso ahura nakorana tangira kutajya mwishimira urumva ngiye nta mafaranga navuga nakoreraga ntayo pe kuko nta mikorere nari mfite yari ukuzunguza nabyo bitagenda uwo mukobwa akajya aza hari ahantu hirya y'aho twabaga muri Suwane bajyaga bateka ibirayi byo mu mavuta n'isombe birimo ibinuntu akambwira ati ngwino tugende tujye ku gisombe hari ahirya tukagenda wa mukuru wanjye agasigara nabyo rero nkabona nabyo nkabase turajya umuntu ari mu nzu
anatwite mwese urumva mwari mutwitere imwe nkuki zaranganaga nabyo mbona ni ibibazo bikeye uwo mukobwa nangiye kumvuga kandi nda ntiyabikunda arambwira ngo tujye kurya ndabwira nako njye nsize mukuru wanjye hano ngo nagujyaye ngo nese ngo wishingiye ndaye ngo nese ngo azaguma hano adakora ngo agiye iki ngo nese ngo urabona nakugaburira nawe nkamugaburira ndabwira nta kibazo genduje natwe turi iranje tujye tugura supadipe tugura n'amandazi abiri turangiye turiryamira umukobwa abona ko nanjye uhari ntamwishimiye wa wundi wo ku ruhande tubana ahita yigendera dusiga muri ya nzu n'igihe cyo kwishyura kigeze mukuru wanjye ahita ahamagara mama we mama we araza watundi gihe nakubwiriye gutaha we yari yarabibwiye mama we ko atwite se ko nanjye mama yari yaramaze kubimenya nabwo kubera uwo mukuru wanjye gihe nakubwiriye ngo utahe uri mu biki yaraye rimwe buracya baragenda cyakora bansigira agasafuriya n'agasahani n'ikiyiko ibyo isafuriya imwe n'isahani n'ikiyiko matera barayitwa ndongera nsubira ahandi hasi inda noneho imaze gukura bye kandi warakaniye wowe ntushaka gusubira mu rugo kwa mama ntabwo nabishakaga pe nubwo nanyuze mu bigoye ariko nta nubwo mbyicuza kuba ntaragiye kuko simba nshaka ikintu kigora mama icyo ari cyo cyose ubwo inzu mba nyisigayemo ntabwo nari gushobora kwishyura 12 kuri hanze hari hari akazu k'agakorodoro gato nk'umuntu wenda wabaye nko mwiyakaritse yabonye nk'iki kiganiro ako kazu yaba kazi yakatubwira ndagenda mbwira nyir'inzu y'ino nzu ntabwo nayishobora dore bose bagiye ngiyemo kariya kazu gato ariko nibera atese ubundi uzajya ukwishyura iki ko mbona unakuriwe ugiye no kubyara ndamubwira ntacyo ndaba nkwishyuye amezi abiri ubwo nashyiramo nta mafaranga mfite nyine nzaguha inzu yawe arayimu nishyura amezi abiri nta n'iminsi yaciyemo haciyemo nk'icyumweru n'igice mpita njya kubyara ndirambata nta muntu nari mfite unjyana mbese njye sinzi n'ibintu natekerezaga mama niwe ujya umbwira turi igikoko sinzi ibyo natekereza numva kubyara nyine tuba atari ibintu birenze nyine nzagenda nkabyara ukitahira nkataha nkafata umwana wanjye nkanamwika nabwo nahinze kanza kumara iminsi ubwo nyir'inzu aramerekeza inda yamfashe ku wa gatandatu nijoro ndaraho urakenerwa ku cyumweru ariko nyir'inzu mbimuganirizaho akambwira ati genda utabyarira hano ahubwo turagenda nimugoroba ntabwo ngenda ku manywa akambwira ati gira itegure tugenda nkajya mbikora gake gake imana nayo irabitinda nyine sinahabyarira tuzamuka mu mugoroba tugera i Remera kuri sante de sante y'i Remera niho nabyariye tugerayo icyo cyumba mana we nakigezemo ngira ubwoba ariko njye numvaga nta kibazo gikomeye mfite ariko narebye barimo ntumve ukuntu umubyeyi ntabasha guhagarara bigutitira nabwo yunamye ndavuga se nanjye bibiri bumbeho ndicara ndatuza ndanaryama kuko njye ibise byari bitaraza ngo bigere bigeze nka saa cyenda ibise biraza umusubirizo tukora abaganga imana ijye ibaha umugisha bagira kwihangana kubw'amahirwe ku wa mbere mu gitondo saa tatu ndabyara mbyara umwana w'umuhungu udafite ikibazo na kimwe ubwo mu kujya kubyara umwana nta pampa nanjye ubwanjye nta kintu cyo kunyambika amaze kubyara nari mfite habona ko agakote gisi gato ubwo niwe mugabo ntabwo wigeze umuhamagara byibuze icyo gihe ugiye kujya kubyara namuhamagaye nyuma nabyaye ndamubwira ati nabyaye se wabyaye iki umuhungu mukuru wanjye nawe urumva bari baciyeho umunsi umwe abyaye nawe yaramubwiye ko yabyaye umuhungu ngo ngo ni byiza uko nyine iko ntiyanavuga ati ndareka nzinze murebe yego urumva nawe yari akiri mu mwana nawe yari umwana yarambwiye ngo ni byiza ahita agenda
ntabwo yigeze aza kumureba guke habe menya ahubwo icyo gihe nabwo twaherutse kuvugana ubwo njya aho ngaho urumva umuntu umaze kubyara nta bikoresho by'isuku akana kukaba kinyarira kituma nawe ahuri bimeze nabi nta kintu na kimwe bwakeye kuwa kabiri byose byahindanye byahindanye biteye ubwoba muganga akageza akamubwira nta n'umuntu ufite wo kugufasha ngo gukurureho niyo nkamubwira nawe ubwo nyine abashuti banjye wa mukobwa wadutaye mu nzu ya mukuru wanjye barangiye muri iyo mwana ntacyo namushinja banzanira ibiryo ko bari abajenerali ibyo bindi ntabwo bari kubijyamo kwa kabiri mu gitondo narabyutse njya gufura nabyaye ku wa mbere kandi ndakaryamisha nsohoka hanze ndagenda ndamesa maze kumesa mpindukiye ngo ngaruke kureba umwana isereri iramfata nitura hasi nabo nimba ari abaganga bahanywe nimba ari bari aba bafasha sinzi nongeye gukanguka mbona ndyamye ku gitanda ndi kumwe n'umwana na ba bakobwa bagarutse murakoze bagarutse kundeba ko ari kwa muganga iyo babyaye neza nagutindayo ubwo ku wa gatatu nahise ntanjya mu rugo cyakora wa mukobwa we ukabyara n'ubwo yadutaye mu nzu nsanga nkiremo kamatera kuko nari nkirara hasi nsanga nkiremo kamatera k'agasempure kugira ngo umwana atazaryama ngo ngo agahinja katazaryama hasi buri muntu niyo yakwanga ariko abana babateye imbabazi urumva we yamugiriye impuhwe urumviraga n'icyo gihe nawe uramurenganya urumva twari babiri wari umujene uri aho umeze neza nsanga nkiremo kamatera baranyakira ni ukuri ntako batagize pe ibyo birarangira mbaho n'umwana urumva nishyuye inzu nta kazi mfite abana ubuzima bwari buteye ubwoba wenda nk'umuntu duhuye akavuga yo warabyaye kuko ntwite banyitaga kibonke se ko nubu hari abakiri inyita yo warabyaye yego umpaye senyisa umpaye desa uwo nituniyeho hari ukuntu ubura n'umuntu ngo wambaye neza mo ijana ukabigira ibyo umuntu akagweza igiceri nkagenda nkagura ifu y'igikoma nkagura udukara naguraga rero y'akawunga ibintu byari bitarahenda nk'ubu ngubu rero y'akawunga yaguraga ijana kugura n'isukari y'ijana rero nayitekaga gatatu kandi nkateka isafuriya yuzuye igikoma isafuriya ikaba yuzuye ngewe byapfa kuba mbona bisa umweru kuko mbona ibyombo umwana akonga nanjye nk'amakonga nkamwe ya mafaranga yanyirinze abashizemo amezi abiri n'umuntu agiye kubyara hasigayemo n'ubundi nk'ukwezi n'igice abiri abashizemo arambwira se abona bizagenda bite nta kazi ntacyo ndamubwira nzaguha inzu yawe ariko uba wihanganye y'icyumweru kimwe n'ibya piriyave ntabyo narinze arambwira nta kibazo hakaba hari umukobwa twahuye w'igitarama arazandiza duhurira hamwe nabaye bwa mbere nkiva mu kazi ko mu rugo yari atuye hepfo ngenda ndamubwira se hari amafaranga yashizemo nta mafaranga mfite wambabariye ukancumbikira arambwira ati ubusa ubwo ntabwo wajya kwangana n'umwana ngo uyu nuza hano mu rugo atariko nyine ati kurya nitombora niba uzajya biboneka nuko nibibura ujye wihangana ndavuga ati kizima nuko mbonaho niryamira n'umwana wanjye ndagenda njyayo aramfasha yaba yabonye tugahaha tukarya rwose nta kibazo n'ubu turacyari inshuti ndamukunda yaramfashije mpabaye nk'ukwezi imana itagiwe uri kugenza mba mbonye akazi ko gukora ntaha nyarwara uruhinja rwanjye babandangiye akazi hari ya kimwe impande yo kuri regina pacisi yari umukobwa utarabyara udafite n'umugabo umukobwa nyine w'umujene ndagenda ninjiyeyo ndavuga ashaka aho ntabwo bari bumwe nuko nagiye mvuga urumva nari mfite uruhinja rwari rwiza amezi abiri n'igice
ndumukene nta bintu by'isuku mfite kandi urabizi umuntu ufite akabeba bakeneye isuku akituma akanyara ninjiye mpabonye ndavuga mbonye n'amamodoka aparitse ndavuga aho ntakoba nuko navuze ndagenda ndicara umukobwa wari unjyanye aramukomangira arambwira umukozi namuzanye arandeba arambwira bite ndamubwira ni byiza umeze ute meze neza n'umwana yego ese bakubwiye akazi ko kameze ndamubwira yego tubwo rero utangira akazi mana we ibaze nta nubwo yigeze abirebaho ngo mfite umwana ngo ibiki n'ibiki ngo urasa nabi ngo ndasa nabi umwana yakunyariye ntabwo agwabura akantu kakuka nzuye ko nyuma byaje kugera akajya abimbwiye narakumvaga ariko ndihaye wagira ngo ni nk'imana iri gukorera mu bantu nyuma naje kuhaba biratinda yaba ari nko muri wikendi yiriwe mu rugo najya nko gukoropa ari muri sara nakundaga kumubwira ngo ni ko mada kambwira se mada ayo mazi arimo omo kandi arabibona urufuro mu ndobo ruba rugaragara nkabwira yego kuko nawe numva se ko ndi kumva umwuka w'inkari zawe neza umwana wa mana nkavuga se ubu nanjye ku mutima wabo ubu nanjye abona ni inyari nyine ariko icyo gihe yahise ampa akazi nta bintu byinshi yambwiye ngo tubwite utangira akazi mpita numva ko nisanze mpita nkururutsa n'umwana muryamisha mu ntebe ndatangira nkora akazi ahita nigendera nahageraga agenda agataha hari n'igihe nagiye ngewe ngo ndahakora nubwo byari biguye narahakoze dutandukanyije ubundi 2020 umwana yaranagiye yaragiye ku ishuri naramukoreye ndamukora kuko ngewe nubwo yambwiraga nawe ariko naramushimiraga umuntu wampaye akazi nsa gutya mpetse uruhinja ntabyiteho icyo kintu cyari gikomeye naramwubahaga mbimukundira kambwira nabi nkari ari kumwasohoka ati uyu mubuze menya nanapfa ndamukorera ubwo wa mukobwa wancumbikiye aho yabaga hari ahantu nyine ameze nko ku gishanga yabaga ati hano hantu tuhimuke tuba tugiye muri shambureti ya 15 aho ndi gukora nkorera 15 yambwiye ati ngiye nzajya mpaha nawe wishyura inzu ndabwira nta kibazo nkorera 15 tuba mu nzu ya 15 kandi mfite umwana ukeneye n'akenda nabyaye n'ubundi nta myenda mfite nari mfite ibisurubeti 2 na twa kadumari 3 cyakora hari igihe nyine uhura n'umuntu akagurira umwana akenda n'iki nari maze kubona n'utundi dukabutura nkatungaye ndakose wa mukobwa akajya ahaha kandi ubwo ku manywa simpirirwa wa wundi nkorera nawe ni umusiribateri nta mwana afite ntabwo ku manywa twatekaga na nijoro ntabwo natekaga nasigaga ntetse icyayi nkakimutegurira ngewe naraza nkakora amasuku cyakora naba nafuze akansigira igihumbi cyo kurya iyo nabaga nafuze ubwo mu yindi minsi wenda yahabwira ati arakora isuku ahita agenda iwabo nkirirwa ku kazi nkirirwa nkirebera na televiziyo n'ese wacu yari ihari nkirebera televiziyo nkirirwaho n'umwana cyakora aho yabaga hari harimo andi mazu n'amaparitoma habamo abandi bantu hakaba nyihereye ibiraka hakaba igihe mbaye mfite udufaranga ku ruhande ariko we ya mafaranga mpemba 15 yayamaga ngendanye ahanyira inzu wa mukobwa agahaha hakaba igihe atanahashye nawe yayabuze nyine urumva mwese byari uguterateranya nta kintu twari dufite ubwo mama ubwo yari atarabimenya wari utarabimubwira mama muri iyo mama namubwiye ko nabyaye umwana afite amezi atatu nibwo namuha hari nimero y'umuntu w'iwacu nari nzi mu mutwe sibyo ko ubu byivanze nayibagiwe ndamuhamagara aramwumva ndamubwira narabyaye ndamubwira nakubyariye umugabo ese wabyaye igihe ndamubwira afite amezi atatu nari narabonye n'akazi ndamubwira nzaza kubasura mubereka arumirwa ngumya nkora akazi nkajya mbonamo ibiraka aho ngaho byo gufura byo gukoropa umwana agira amezi 6 ubwo nagiye mu rugo
Umva yaramaze gukura. Yaramaze gukura. Tabura uruhushya njya mu rugo mama ndamusura. Ndongera ndagaruka ngumya nikorera akazi. Muri cya gipangizana mu muntu wambereye umugisha. Hazamo umugande ankundira umwana. Cyumweru yamaga bitanu ngo mugurire amata. Hari imishinga yakoragamo sinzi uko yitwa babaga bafite n'amafi y'ibikoma. Kama n'ibiro bibiri by'ifi y'igikoma buri cyumweru. Noneho ndongera ndaterana ndabyibuha. Wawundi akampemba nkishyura inzu ariko ku ruhande nkaba mfite n'udufaranga. Kandi ngiye mpamagaye mama nkamubwira ati ngiye kubagurira igikoma. Wenda afite nk'ibihumbi icumi. Njye mba numva nta kintu nagira nimyeho mama. Baho ngaho umukobwa turakorana bigera igihe arambwira ati nshaka uzajya uteka ibyo ukanzanira mu mujyi. Ndavuga nta kibazo. Ku mutima nabo bambwiye ngo ukeneye uzaneka nanjye ngeho. Nkajya nteka nkamuzanira mu mujyi hariya ruguru kwa Rubangura nakorera. Aho yakoreraga. N'ubu aracyahakorera. Nkamuzanira. Kambwira tuzi ko winjira mu iduka rigahita rinuka inkari. Wagiye woga wagiye umesa mana kandi uko nabaga nagiye nakarabye n'utwenda nabaga nagerageje nkatumesa ahubwo wenda kubera guhora umwana tunyarira amenye umuntu atatumesa ngo bishiremo kandi winjira mu iduka rigahita rinuka inkari bigeze ibyo kugemura turabirekata ariko ubu umwana wanjye arimo arakura agira ibaze nagiye afite amezi abiri n'igice arakura arahakurira najyagaho buri munsi no ku cyumweru sinasibaga kimironko bura nayo bayemo umusitari hari mu gitondo mpetse umwana yantuma guha nkamukubita mu mugongo yarinze ajya mu cyaro afite imyaka itanu nkimuheka imyaka itanu cy'umuheka yego ku mwana wamwohereje mu cyaro kwa mama amaze kugira imyaka itanu agiye kwiga wow. Kuko yarambwiraga ati wenda mu gitondo nkigerayo ugenda ugura amagisi ukora umureti hari ukundi bugende mfashe umwana n'agatoki abona ari buntinze kandi ntabwo ndi bumusige mu gipangu cy'abandi habagamo abasiribateri gusa ashobora kumena ikirahure ashobora gusakuza bikaba ibibazo nkamuheka genda niruka Kimironko nimba ari amagi nkayazana mu kanya kambwira ajya guhaha nkongera nkamuheka abamama bacuruza Kimironko bari bazi ko afite ubumuga bwo kutagenda kuri ukuntu yahoraga mu mugongo igihe cyo kwiga kiragera wa mumabuja wanjye arambwira ati rero ngiye kugufasha umwana mukiri mu ishuri ariko ntabwo nzajya nguhemba by'ako kanya nahise nikiriza ariko ngenda mbitekerezaho ndagenda nijoro mbitekerezaho wese nashyira umwana mu ishuri ntajya mpemba tuzabaho gute tuzaba hehe numva nabyo ni ikibazo igihe cyo gutangira kigeze aramubaza ese warabishatse ndambwira wapi cyegereje igihe cyo gutangira nabwo ntabwo nabishatse nonese ubwo utampembye twabaho gute ngo wajya ushaka ibiraka ntabwo ari ibintu wakwizera kuri buboneho amafaranga y'inzu ahubwo nakoze iki nahise mpamagara mama umwana yari amaze kugira imyaka itanu yari amaze gukura ndamuhamagara ndabimuganirizaho ndamubwira amashuri ye ntaho arahenze niyo wenda nabona ubushobozi nkamutangiza ariko umwana wa garidiyene saa tanu ni ukujya kumucyura kandi mba nagiye mu kazi nzajya mujyana ku ishuri mu gitondo ngaruke kumucyura nkore n'akazi ntabwo byavamo mama arambwira ati igihe naguhendahendeye nguze nigeze nkongera kuza n'umwana umwana mba mujyanye gutyo ajya ku ishuri ariko noneho mu kumujyana nimba hari ikintu cyangoye nawe kikamugura nuko wenda hari umwana we atabyibuka ni umunsi namusize naragiye marayo iminsi ibiri ngira ngo abanze amenyere abantu baho ngaho bukeye ku munsi nari buzamukeho ndamukarabya ndamwambika ndamuryamisha arasinzira mpita ngenda kuko ntabwo nari kugenda ndeba ari gusigara arira nubwo n'ubundi bitamubujije kurira ndagenda asigara aho ngaho nkagenda nkumva wapi ntateri namwe nkumva wapi nageze kuri arete saa mbiri z'ijoro nanagiye n'amaguru sinigeze ntega na moto kuko kugera aho dutegera harimo urugendo nk'urw'amasaha abiri
tegenda nega imodoka ariko numva wapi numva nyine mu mubiri hari icyabuze ngaruka mu rugo kujya birananira nawe hari kujya byaranze akajya abwira ati njye ndishakira mama wa kibagabaga ko dusigaye tuba hari akibagabaga munsi y'abadive b'icyongereza ahubwo ati ndishakira mama wa kibagabaga akarira noneho namuvugisha kuri telefoni akarira byo gupfa biranzonga ntibiro umva nkaba ntacyo no kwindaza ngo ndigure ndige umwana wanjye adahari ikareka nafashe umwanzuro wo kujya kumuzana mama arambwira ati rero yamenyereye ndabona ari gukina n'abandi bana noneho n'ibiryo ari kubirya umwana bamenyereye gutyo aguma hariga nanjye ngumye inaha ndagumya ndashakisha ndashakisha nari mfite intumbero yo kuzubakira mama inzu kuko twabaga mu kazu gato nka za geto zinaha i Kigali se ko hari ziba zari na nini ndakora urumva umwana yari amaze kugenda aya mvuga ati nshanzangire ndazi nijoro ubundi ndyama ariko mbona amafaranga ndakora udufaranga ajya ntubika niko mbona ibiraka muri cya gipangu wazamo abandi bantu bose bakajya bankunda bakampa ibiraka ni ukuri nahagiriwe umugisha pe ndakora mbona udufaranga umwaka uri kurangira ubwo ni 2019 mbonye udufaranga mbwira amata tugiye kugura ikibanza ku mudugudu ataha ati amafaranga si urayafite ndavuga ndayafite tugiye kukigura ikibanza turakigura kucyubaka noneho sasabye ubwo wari warasevinze angahe wari warabitse unganiye nari ngize 130 ubu ikibanza ariko mwakiguze ayo ngayo we mama nawe yagiye mu itsinda urabona mu cyaro hari ukuntu ababyeyi bajya mu dutsinda turahagura habaho we habaho cyakora bakajya bahingamo imyaka mama nkajya mbwira ati kuhubaka byo ndabona ntabyo habaho ngaho ejo bundi mu mpeshyi ejo bundi iyi ngiyi uyu mwaka turimo 2023 yego ubwo twahashije turahubaka urumva byagezemo hagati ndongera mbona udufaranga ndavuga kangura ingurube zibe zorowe zimwe ndazirageza izindi ebyiri ziba ziri mu rugo zibe zorowe aho ngaho wenda nzambona utundi dufaranga tuzigurishe twongereho twubake cya kibanza ingurube zose zamfiriye ubusa imwe nari narayiragije kwa mukuru wanjye umwana yiha ibishishwa by'imyumbati irapfa nari narayiguze 2022 kuko nayiguze ivuye mu bwana bahiririye 18 kandi urumva mukuru wanjye nawe yari ayiragiye nagombaga kumuhemba indi izindi ebyiri zari ziri mu rugo izipfishije ibi nimba ari umwaka ngiye sinzi ukuntu nabivuga mbese zose nazo zose nta n'imwe narokoye zose zarapfuye nta n'imwe narokoyeho zose nta n'ibihumbi 50 navanyemo ingurube enye kandi ubundi ingurube yakuze neza 80-90 barayagura umva gazavamo amafaranga ibyo biba birarangiye ndongera ncika intege ariko nyine ngo maho ndagumya ndakora nka sevinga akabigiye bambwiye ati turaburaye ntabwo umuntu aragura ngo uraburaye ngo ubitse 10,000 amafaranga se atarengera iwawe wayamaze iki nkabaha bakareba uko babigenza ejo bundi ndamubwira ati rero tugomba kubaka noneho iyo nzu tugomba kuyivamo kuko imvura yigeze igwa umukingo uratenguka neza uringanira n'amategura basohokamo bariruka abantu bavuza induru imvura icyoguye abantu baraza barabitiyura babyohereza mu rutoki imvura yagwaga ari nyinshi nkavuga ati bene wacu nonda basanga imvura yabatembanye kuko ubw'amahirwe imana yarabarinze ugeje bundi turasiza tubumbisha amatafari turubaka inzu igezemo hagati rero amatafari aza gushira ashira ubona ikirere gisa n'ikigiye gutanga imvura izuba ritangiye kugabanuka turavuga ati ntihago tujya kubumba andi matafari imvura ishobora no kwica ntabwo yazuma vuba se ko n'amafaranga arimo agenda akendera mfata umwanzuro wo gusakambura ya nzu twabagamo
barayisakambura amategura bayashyira hasi bakajya bakuraho amatafari baza ngo bararaga icyo gihe bararaga aho hanze mu itongo baratekeraga mu itongo ni ibintu byabaye abaturage bose barabibonye mama yabwira n'abo bana bato uwo muhungu wanjye n'undi mwana wa mukuru wanjye hari yabwira ati mwagiye hariya kwa marume wanjye mukaryama mukareka kurara hanatereka ntabwo tugusiga kurumva nabo baba baramufashe nk'umubyeyi bakahararana bahamaze icyumweru umufundi nawe urumva iyo uri umukene umuntu agufata uko yone uyu munsi akubaka ejo ntazi ejo akaza ejo bundi akaza ikigoroba bamaze icyumweru barara hanze inzu bigeze hejuru batera imishoro bararanda amategura nayo tubona ntayo ni make ubwo hari ayo twari twaguze 300 nayo yandi twakuye kuri ya nzu ariko iyo nzu nkubwira ngo twayikuye utumva ngo ni inzu kereka hari nk'umuntu w'iyo ngiyo wengegana akatubwira uko yanganaga kari akazu gato nta n'amategura 100 ngahe yari ariho duteranya na ya yandi tuba n'uri ntari busakare abazi uko basakaza amategura hari ugusakara no gutwikira icyo gihe bahise batwikira ariko n'ubundi birangira hose badatwikiriye muri salo hasigara harangaye wicara mureba hejuru ubona ku ijuru ubu ngubu nanubu ntabwo wasakaye nanubu ni kwa kimeze ntabwo pe ubwo wasakaye igice kimwe ikindi ntigisakaye nacyo kiratwikiriye bashyize ku murongo bakahasakara neza basakara cyakora wenda nk'icyumba n'igice kandi mwari mwagize irimo ibyumba bingahe ifite ibyumba 2 na salo urabona korodoro ariko salo ngari kuko ahantu twabaga urumva hari hato njyewe najyaga mbwira ngo ati tuzubake inzu nini numvaga nshaka nk'ifite nk'ibyumba nka 4 na salo amaravuga ati oya n'isi iyo nzu ingana gutyo turayubaka dufite amafaranga ndamubwira ntacyo mu bikorwa byo uko mu byumba salo yo ipfa kuba munini n'ibyumba nyine biraringaniye ntabwo ari nk'amwe twabaga ariko ntiyasakaye ubu ntabwo batekereza kujya kubaka igikoni utarasakara neza biba biri aho byose ubwo ninjye bireba mu minsi yashize mama yarambwiye hari amafaranga bajya batanga ese nkaramberera ngo ni umushinga ujya utanga amafaranga bakajya bishyura buri cyumweru arambwira ngo agiye kuyafata urafata ayo mafaranga 70,000 bya buri cyumweru uzajya ubikura kugira ngo bazagufunge 70,000 bya buri cyumweru nibyo bishyura nimba ngari mu mezi 6 wafashe batanga guhera kuri 50,000 kugera kuri 300 ubwo biterwa n'ayo bafashe hari ariko iyo ari gufata ari kujya yishyura 70,000 bya buri cyumweru ngo 5 byo kwishyura na 2 byo kwizigama ugira ngo bazagufunge ayo mafaranga urumva azava kubona hari igihe nanjye nta kintu mba mfite buri cyumweru amafaranga uzajya uyakura tuhe sinzi ko igiye kutugwa iravirwa iranyagirwa yambwira ibyo ngibyo nkabura ibyo mubwira none se muri abo batubwiye ko utari wowe wenyine wivukana muri abo bantu bandi bose muvukana kuki batagufasha kugira ngo nyine murangize kubashaka kubaka mu rugo mukuru wacu mukuru aba igitaramo nawe yananiranwe n'umugabo ufite abana 2 b'abahungu n'abasore aba igitaramo nyine urumva ni nyamwigendo none wabakubwira ati nanjye ndi kurwana n'urubyaro rwanjye undi ukurikiyeho yashatse umugabo hafi yo mu rugo we yasize n'abana 2 mu rugo iwacu naho yashatse yabyaye 2 ariko umva ni wa mugore isura ye igizwe n'ibikomere niko navuga nawe ahari ntariho ntabwo navuga ngo hari icyo yatwimye agifite n'undi nkurikira nawe rero ni uko nawe ntacyo ariho nawe n'ubundi atuye hafi yo mu rugo cyakora bari kubaka yarazaga agakora nk'umuganda gutunda amabuye kuvoma ibintu nk'ibyo nabo nta mafaranga bafite pe mbese byose ni ukuvuga ngo ni wowe umva ni njye ikibazo mama agize ni njye ninjye abwira arambwira byagenze gutya kandi ubuke hari na wa mwana wanjye nawe wumbaza ibindi waranzunga abungu bambwira ati mu kiruhuko nzaza
Mbwire se kubona ikiruhuko muzaruka ibyumweru bibiri wari tukaza mu kiruhuko gikuru. Ngo nzaza njyane kwa papa ariko ngurira igare. We wanze kungurira igare. Yambwiye ibyo rero nitambure icyo mvuga. Kuki utajya udasubira ngo ujye kumureba? Ise ujye kumushaka ushake mpaka umubonye. Anerekeje umwana we. Ibyo byo kwandikisha. Bigeze baza bari mu gutanga promotion na nimero zo byageze aho ndazibura. Ndagenda umwana mwiyandikisha aho ngenye. Hari mu irangamuntu yanjye gusa. Icyo kumushaka rero sinza ahantu abo. Aho hantu bene wabo babaga hari akimironko baragurishije baragiye. Ni na mukuru wanjye wabimbwiye ngiye ntabwo nari mbizi. Ubwo na mukuru wawe nta makuru ye azi? Nawe ntayazi. Ubwo mwese muheruka icyo gihe buri wese afite umwana ariko batagi ise ntazwi. Ise ntazwi. Si uko twe turamuzi ariko nyine yaratwihakanye niko navuga. Yaratwihakanye ni ukubyimenyera nyine. Nko muri aka kanya tuvuge ko tugize Imana ikintu kiganda akabashya akakibona. Ko kamwe munakubona wowe azakumenyera kuzi. Yego. Ni icyo kintu wamubwira? Ikintu namusaba ni uburenganzira bw'umwana. Bivuge nk'aho urimo kumubwira. Niyo atagira n'ikintu namufasha ariko namuha uburenganzira bwe. Umwana amenye papa. Umwana amaze gukura. Abambaza papa ari he? Ibyo nsabye simbashe kubimuha kandi umwana nanze kumujyana kwa papa we ngo abimuhe. Buriya niyabonye abandi bana bavuga ati papa ni iki? Nawe afite agahinda mba mwumva. Nubwo ari umwana wenda atarakura ngo mbe namuganiriza mubwire ariko abafite agahinda. Icyo namusaba rero nabona ikiganiro nareka umwana amubone amuganirize nka papa. Ikindi anamwandikisha agira uburenganzira bwe. Nicyo kintu namusaba. Nawe kudufasha niko yabyanze se ubundi ubwo nibwo ntabwo mbizi. Ariko basi naho umwana uburenganzira bwe. Umwana ni inzirakarengane. Ibyo byaha byacu twakoze umwana nta ruhare abifitemo. Kuki yaterana mugenzi we kandi ibyabaye twari turi kumwe. Ntako nageze umwana naramuruhanye. Mana abantu ba Kimironko n'abiremera benshi baranze. Ntako nageze pe. Nakoze uko nshoboye kandi Imana iramfasha birakunda arimo arakura. Nubwo baka kanya tutari kumwe ariko ameze neza. Ubwo nawe rwose byibuze amurebye akamubona akamenya ngo uyu ni papa. Ntabwo yazajya mbaza ibintu byinshi. Ubu uko akubonye biba ari ibibazo bigaruka kuri se. Muri vakansi ishize yaje mu rugo afata yaje mu rugo telefoni nimba nayishyize aho ngaho afata telefoni areba mama nimero numbaza ukuntu yatomboje nimero y'umuntu w'umuhungu aramuhamagara nkuvuga ngo papa. Undi arikanga umwana unyise papara. Arambwira bite shayira ko ati ni byiza teze ndaguye ko ndi papa wawe ngo nturi papa wanjye se. Tini mama wabikubwiye se ngo yango ndabizi kuri papa wanjye. Aramubwira ati none se bimeze nyine amubaza amakuru ati ni meza. Arambwira ati uzangurira igare. Akunda igare mana nyagasani. Tuzangurira igare. Arambwira ati rero wowe umva ntabwo ari guhita mushita yambwire sindi so niki umuntu mukuru. Aramubwira wowe genda wige neza utaba uzaba uwa mbere ubundi gare nzari kugure. Aramubwira ati ngaho telefone igenda uyihe mama tuvugane. Yarabimbwiye ndumirwa. Nahise mpaguruka aho nari ndagenda nicara inyuma ndarira. Mpita numva nyine agahinda umwana aba afite. Kuko utamenya papa we. Abona abandi bana bavuga papa araje bajya kuyambira niki. Abafite agahinda mu by'ukuri. Afite agahinda mutima. Ikintu namubwira rero shatse yakunda abana be. Abana ni umugisha nubwo biba bigoye ariko umwana ni umugisha. Shatse yakunda abana be. Buriya uyu mwana ntago ashimishwa na byinshi. Umwana niyo bahura akamugura niyo fanta niyo atanayigura. Njyewe mbiretse nkamubwira wowe icyo nshaka
nuko uhura n'umwana ubutunzi bwawe bwihore yego nuko umwana byo byibuza amenya yuko papa wawe amenye papa wawe ibaze ko yandikisha izina rye ku ishuri kandi nta munsi izina rye aryandikisha bari mubaza karivuga kandi ntazi ngo sate amazina se yose urayazi byibuze wowe tayazi n'umwana urayazi no ku ishuri mu bitabo byo ku ishuri yanditsemo kandi nta muzi n'isura umva impore impore kabisa ntabwo byoroshye ubu buzima buri hanze ahangaha no kumenya ubwenge abantu bakajya wenda mbere yuko turibuze no kugana ku musozo mu by'ukuri ndabyumva yuko wanyuze mu bintu bikomeye bibabaje bigoye ariko nanone iki niki urambara ko njye kukubaza aragira ngo umfashe kujya gutugira inama kuko birashoboka ko hari abandi bantu badukurikiye kandi wenda barimo kunyura nk'umwe byo urimo uranyuramo cyangwa se warugiye kujya muri uwo murongo warugiye kujya kuryamana n'umusore muri aka kanya warugiye gukora ibiki n'ibiki mbese ibyo bintu waruri muri izo nzira hari umuntu urimo uramubwira ko amukunda hari umuntu urimo uramubwira ya magambo yose nyine yo kumushyashyariza kugira ngo bakunde baryamane ndashaka kugira ngo umbwire donc ni ikihe kintu wabwira umwana w'umukobwa uri mu kazi ko mu rugo reka bari batubwira kuko niko nawe n'uyu munsi niko ukirimo banagutera inda niko wari urimo twumva twumva abantu benshi cyane abakobwa benshi cyane bavuye mu cyaro baza mu mujyi bamara kuzana i Kigali bamaze kugera mu kazi bagahita batwita mu by'ukuri simbizi ko nkawe byabaye ni iki kintu kiba cyaba ni iki kintu kiba ni iki kintu bakagombye kumenya cyangwa bakagombye kuva iwabo bazi ni sinzi gira ikintu tubwira kuri icyo kintu kubera kibikunda kuba biba ku bana b'abakobwa bavuye mu cyaro baje i Kigali ni iki kintu kiba mu by'ukuri murakoze ikintu kiba bamwe baba bafite ubwana abandi bakabashukisha utuntu amafaranga cyangwa se utuntu twiza nk'utwo dutelefone n'iki yego ntatekereze ku buzima bwe we burangirika ushobora gutwara iyo nda ushobora kwandura sida n'ibindi birwara byose byandurira mu mibonano mpuzabitsina ikintu nabwira abana b'abakobwa rero birinde banyurwa na duke twabo birinde abagabo n'abahungu bari hanze ntibabihemo ntabwo ari abantu beza bareba uko nguko twe tubayeho naho bari nzi ko haba hari abandi babye bajye bareba uko babayeho mbere yo kujya gukora cya kintu utekereze kuri wa mugenzi wawe uri hirya mbese abayeho neza birinde banyurwe n'ibyo bafite bamenye guhakana bamenye guhakanira ababashuka icyo kintu ntabwo kuko babangiriza ubuzima ubaka kandi ubuzima bwanjye bwarangiritse wenda mba narageze ku bintu runaka iyo byaye usubira inyuma nta n'uwo ufite ukwitaho birinde bakore ndumva ari cyo nababwira bamenye guhakanira abantu babashuka uwo muhungu ukubwira ngo aragukunda ufite imyaka cumi n'ingahe aragukunda gute wenda hari uwo bibaho wa wundi yatenda akamutwara ariko na rimwe ku ijana ntabwo ibyo wabigenderaho kuko abenshi ntabari kurira abenshi ntabarira ntabarira bafite ibibazo ntibirinde niyo nama bagira urumva ruje ufite ibibazo n'ubundi uvuye iwanyu kubera yuko ubona ko bitagenda noneho ugeze i Kigali sasuhise utangira no kandi akenshi abantu baba barabagiye babagira inama nk'abantu babana kuko akenshi baba bakubona babona iyo myitwarire ufite ubwo bushyuhe sinzi uwo mukecuru waho nabaga yangwa yakubitse imironko ubugira ngo mba ngiye kureba mukuru wanjye kandi byaje akabikubwira wamukobwa we Kimironko ubugiye hehe ahubwo mba ngiye kureba mukuru wanjye kuko batakundaga n'abamuzira mu rugo
ntiyabyitagaho wende yaba ari undugize ari kuvuga ati uzamubwire nawe aze hano ariko nundi mu byukuri se niyo nabaga ngiye kureba akada nagendaga nitwaje iryo zina ariko atariho ngiye atariho ugiye kubera kugendera nyine Yesi ntago nabango nari ndi mu rukundo gusa nyine yambwira gutugambo twiza kabi feeling nka nyina vuga nje kwihurira nawe ariko ntakiri navanyemo namarira gusa yego bana bakobwa rero birinde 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 nimba bashaka kunzoze zabo zibe impamo mwabyumvise mana nakifuje ko nk'abakobwa benshi cyane cyane abantu bari muri ako kazi si ukuba ko aribo bonyine batwara inda n'abandi benshi barazitwara mu buryo butateganyijwe ariko twumve abantu benshi cyane abana bavuye mu cyaro avuye mu buzima n'ubundi bwari bumugoye iwabo arabizi neza ko mama we yabonaga ikintu n'ubundi bigoranye ari ingora icyo cyatumye mu by'ukuri uturuka iwanyu ukaza kuza gushakisha ubuzima i Kigali aho agereye mu mugi rero sinzi nimba ari iki n'imyaka n'ibyo byose nyine bikarangira ahise yiyongerera ibibazo aho kugira ngo uro niho usasaba umuntu ujye kuba umuntu mukuru umuntu ashaka kwibaza ngo urumva umwana wawe agiye kugira imyaka 10 n'umwana mukuru cyane wahise kuva icyo gihe wahise uvuga uti abahungu ndabanze muri abagome cyangwa nta wundi mwongeye guhura Sa twarahuye ariko nagara abana beza narahagutse harumbwira ko nkunda kumbwira ko nkunda byo rwose mba numva sinzi ukuntu mba mbyumva nyine numva kuri nko kunyinisha nta na gahunda yabo mfite hubu babitekerezaga babiretse nta na gahunda ubungubu oya ntayo ntayo pe undi mba ndeba mama n'umwana wanjye ubuzima bw'ejo hazaza hari igihe mbitekereza aho umugabo yankundira umwana umugabo nkumva nyine reka umwana wanjye abanza kure uko biri kose nda nuko ari ubuzima buba ariko sindanasaza cyane imana nibona ko ari ngombwa izabikora izamuma impumwiriye kandi nitanabishima ko bibona byo nuko njye nta kiba bimbwiye sinabyaye se simfite ntago mbitendaho cyane pe mukuru wawe mujya mubiganiraho harya mujya muhura mukayisurisha n'abana mukasubira muri za stori z'ukuntu twe turahura ariko abantu ntibajya bumva abana babana na ba nyirakuru mukuru wanjye nawe ari na nawe ntabwo yongeye kubyara oya we yarabyaye yashatse umugabo byarangiye ashatse umugabo yashatse umugabo nawe mu nuko wenda we babanyeho gato ariko nawe ntaho yataniye na wa wundi wa mbere nawe biranga ubwo abagize abana babiri mu cyaro n'ubundi ubuzima mu cyaro ubaho kubera ubifite isambu ntabwo rero abantu bose bafite isambu hari nabo baba batunzwe no guca inshuro n'ubundi na wa mwana wundi yaragiye aramusigara n'ubundi agaruka mu kazi k'umwaka mama arabasigarana ariko mama we nawe warwaye ushaje nta mbaraga agifite ubu ni ugukora nawe abahereza akora abahereza ubwo n'abantu banyu ntabwo barahura ntabwo baziranye nta nubwo bazi yuko bavukana kuri papa nta nubwo bazi ko papa afite papa umwe kereka wenda bumvishe nk'abo ngabo babana babivuga ariko bo ntabwo baziranye kuko iwacu n'iwabo harimo intera ntabwo se mupanga kuzabibabwira basi ibyo byo bagomba kubimenya kimwe n'uko papa wabo natagira icyo akora kuzitabaza inzego z'umutekano simbizi ariko n'ubundi fayinari bazahura naho nahaguma abana b'abahungu bazahura pe aho arababizi ko bazahura mu ijoro mana yanjye wenda ushobora gusanga nawe yaravuze na nimero yawe akaba yaravuze n'iya mukuru wawe ntawamenya reka tuzuge reka wenda uri buze kuza kubibabwira turi buze no kwishyiraho kuri kino kiganiro wenda azaguhamagara avuga ati nkeneye guhura n'umwana wanjye ahamagara na mukuru kuko abana bafite uburenganzira bwo kumenya umubyeyi wabo mu gihe cyose umubyeyi wabo ariho
kuko urumva nyine mana yanjye wenda mbere kutubwirana imihogo tugana ku musozo kigano twa turimo tugirana cyangwa se inkuru y'ubuzima bwarimo kudusangiza ubwo mu mugabo mumufata mute kuri mwebwe mumufata mute iyo mu muganire yo mumufata gute urumva byarangiye nge na mukuru wanjye turabake turi kwimana ni mukuru wanjye akabona mukeba wanjye nyine nande nkaba muri umuntu we nkabona mukeba uwo mugabo rero twe tumufata nk'inyamanswa ni umwana mubi wenda arakabikora ariko mu bantu atazi karaba arabizi ko twe turi abavandimwe adukora icyo kintu wenda twe twari n'inzanga zo mu cyaro da basi se ntiyapfa gukoresha n'agakengerezo twibyo nta nubwo twabitekereza nta nubwo ngo arimuzi ko kabaho reka reka ibyo ntubintu nari kuba mbibyiwe n'iki kuko umuntu ukiva mu cyaro ntabyo narinze ariko we nk'umuntu wari uzi ko ajya kwa Jose akazi wanjye byibuze iyo hamwe byibuze agakoresha kavuga ataba abantu ejo ntazabatenda bose urumva we yabikoze nk'ubushake tumufata rero ni mugome cyane mubi nibibaye noneho ntagire n'icyo abikoraho kadutererana ako rero mana yajya abakobwa iki kintu ikiganiro nk'iki ngiki mu by'ukuri ntikajya kirangirira aho ngaho nta kintu abana b'abakobwa muvanyemo ntibikarangire gutyo nyine mujye mugira ikintu mukuramo ababyeyi mwagombye nyine kwigisha abana banyu kubwira ibyo kwigisha kuvuga oya nimba atabashije kuvuga oya yige ko bakosha gukoresha kwirinda akoresha prudence ariko mwami wanjye simbizi mwige nyine kuganiriza abana banyu ku bintu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere babimenye bajye atangire kugira imyaka 10 n'ingahe ibyo bintu batangiye kubimenya ibiganiro nk'ibi ngibi bikajya biba gusaba ko abantu bavuze ngo umuntu yaje kuvuga ubuhamya bwe byonyine ngo birangiriraho ariko bijye bidusigira amasomo kandi akomeye n'umukoro ukomeye by'umwihariko n'abo bana b'abakobwa namwe nimudafite n'umubyeyi wo kuganiriza ufite amahirwe yo kuba ufite telefoni ushobora kujya kuri YouTube ukareba ibiganiro nk'ibi ngibi ujye ubyumva uvuga utwe wa mugani mbere yo kujya kuryamana n'uriya muhungu ikiri buvemo ndi bucyakire gute ujye kuryamana nawe ubizi neza yuko ufite rwose porcentage ya 0% yo kugira ngo azakomeza gukunda cyangwa muzakomezanye rero mana yanjye simbizi barumva hari sinzi ukuntu umuntu yabivuga kugira ngo abantu babyumve kuko birababaza biba biteye n'agahinda yego urumva nkamwe urumva wa mugani wawe yabakinnye dukinnyemo agapira buri wese nyine yamubona guko imwe kamufata uko ashaka ibintu nk'ibyo hewe reka dusoze reka dusoze ngaho mu bintu muri ibyo bintu byose wanyuzemo ni cyo kintu wize ni irihe somo byagusigiye somo rya rirerire narize umva nanyuze mu buzima birangora kiraho menya kwitunga nagari buri umwe wese ubishobora se ko nanjye ntago ari uko nari nitunze hari n'ubwo byabaga byanze ndakamirika menya kurara mu nzu njyenyine ubundi mama ajya agasohoka nkamusohoka ibyo byose ndabimuhita ndeba ariko nyuma natekereza nkavuga ibi ninjye wabyiteye iyo nirinda nkigumira mu kazi kanjye imana ari kuzama n'umugabo ikankorera n'ubukuru rero ibyo byanasubiraga inyuma n'ubundi nkarira navuga ntabwo nirinze ibi byose ndi kunyuramo ni ingaruka z'ibyo nakoze ukumva wowe ubwawe biciye amaso ndigaye ibyaha byose n'undi birampama ntabwo yamfashe ku ngufu aho nabamubeshye ninjye utaritekerejeho ngo menye agaciro kanjye ubwo rero ibyo nanyuzemo byose ni ingaruka z'ibyo nakoze gusa narize warize narize ndatekereza ibi bitakusubira
imana izagushyigikire imana izagushyigikire imyaka 10 kamemorage warize wa mugani wawe kuko ubundi akenshi bihita byongera ugashita ku muri yabyariye mu rugo inshuro zirenze zingahe iyo bibaye inshuro imwe wagira ngo bafunguye amarembo sinzi uko bigenda imana ikomeze gushyigikira rero ikomeze gutiza izo mbaraga kandi izaguhe kugera kuri ibyo ngibyo byose wifuza nibyo ngibyo wifuza gukora mama wawe umuri imana izabigufashemo ariko mana ubundi ni byinshi cyane mbese imana izajye iba mu ruhande rw'abantu twigisha ubwenge ababyeyi abana kumvira kugira gute mbese ni byinshi no kuri ayo mashuri urumva no gucikiriza amashuri yawe harimo utuntu twose ni byinshi cyane n'abarezi abantu murera abana ku mashuri namwe akagombye no kuri kujya mukurikirana abana umwana ntimwemere yuko nyina bigitaramo ku bandi rimwe na rimwe wenda narengana kuko urumva harimo abantu badashaka kwakira ibintu mu buryo bumwe ishuri umwana akarivamo kandi atari cyo yifuzaga ni ibintu byinshi cyane twaganira umwete tugenda tubiganiraho buhoro buhoro twungurana ibitekerezo mu buzima tuba turimo bwa buri munsi kuduhe nimero abantu bakenera kugira icyo bagufasha cyangwa se bakenera kukuganiriza bakenera inama se mbese abagukeneye uwagukenera aho ashaka kukubona urababwira nimero yawe nimero yanjye 078 37 19 50 rimwe handitseho nde Giraneza Eliane Giraneza Eliane ndibuze no kuza kwiyandikamo hano kuri iki kiganiro muri commentaire iribuze kuza kuba iri hejuru niyo ndibo piningeho ubundi muzamuhamagare muzavugane mwakoze cyane rero mwese twari kumwe muri iki kiganiro mwakoze kubana natwe mwakoze kumutega amatwi mukamukumva muri buzima bwe kandi mwakoze no kwiga mwakoze nawe ugiye guhita ufata umwanzuro wo kutajya kureba uriya muhungu urimo kukubwira ko agukunda kugira ngo ejo nawe utazaba urimo kurira ejo nawe utazaba wangirijwe ubuzima kandi wari ufite amahirwe yo kugira ngo birinde mwakoze cyane Imana ibarinde bye.